Shuti namwe bavandimwe mudukurikirana ku rubuga rw'imurenge.com tukaba mbere na mbere tubashimira ubwitange bwanyu cyangwa se umwanya wanyu mufata kugira ngo mushobore kudukurikirana. Tukaba turi kumwe n'umubyeyi wacu akaba n'umuyobozi, rero reka atwibwire kugira ngo abatamuzi bashobore kumumenya. Murakoze urubuga imurenge.com kuko kuduha ijambo. Jewe nitwa Olivier Mandevo, nkaba ntuye muri Leta ya New York mu karere k'Amajyaruguru mu mujyi witwa Albany, aho nkaba mpagaze hafi imyaka 8. Ikindi nakongeraho nuko ndi umunyamurenge wo mu Minembwe, niho navukiye. Ikindi kandi nuko ndi umucikacumu wa ririya shyano ryatugwiririye mu Gatumba, ubundi kandi nkaba n'umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abacikacumu. Ese ko uri umuyobozi, ni kenshi twagiye tubwira ibyunamo cyangwa se twibuka abacu badusize, ni irihe tandukaniro ry'iki cyunamo cyabaye uyu munsi n'ibindi byatambutse, cyangwa se ni ikihe kintu gishobora kuguha icyizere cyerekana kuko inzira turimo yo gukurikirana abacu badusize ikomeje gukomera kandi tuzayinesha? Murakoze kutubaza icyo kibazo cyiza, ariko mbere y'uko ngira icyo mvugaho, reka mbanze mbwire umuryango wacu rusange w'abanyamurenge ngo bihangane muri bino bihe tuba turimo byo kwibuka abacu ku nshuro ya 10, atari abaguye mu Gatumba gusa ariko n'abandi bagiye baguhande, kuko mu bihe twagiye dufushiriza ahantu henshi abanyamurenge. Twagiye dufushiriza za Kirumba, za Kabera, za Baraka, za Kinshasa, za Lubumbashi, kuko mwagiye mu buhamya butandukanye bwatanzwe hariya. Mu by'ukuri bose ndababwira ngo ni mwihangane. Akarusho rero kari muri kino cyunamo ni uko mu by'ukuri twabashije gutera intambwe yo gushaka umunyamategeko utuburana, kandi atari umunyamategeko gusa, ahubwo ari umuntu ufite inararibonye, w'inararibonye mu kuburana ziriya manza mpuzamahanga. Twaramubonye umuvandimwe Nick Kaufman, twarabanyije umunsi wose, yatugejejeho ibiganiro kandi akurikije ibyo yabonye n'ubuhamya yumviye hariya, yatubwiye ko yiyemeje gukorana natwe kugira ngo dutangire kuburana ruriya rubanza. Ako niko karusho karimo. Twagize undi mushyitsi ukomeye mu bintu bya Jenoside ku rwego mpuzamahanga, Professor Gregory Strenton, kandi ni umuntu rwose ufite icyo nakwita influence mu bibazo bya Jenoside hirya no hino, kandi nawe yatwemereye ubufasha. Mu by'ukuri turumva ko ibyo bikorwa byombi twabashije kugeraho hari ibikorwa by'ingenzi. Ikindi gikorwa twabashije kugeraho kitari gisanzwe mu bindi byunamo ni uko tubashije kugera hano duhagaze kuri Departement d'Etat cyangwa se Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze z'Amerika. Abategetsi babo bakaba basohotse, tukaba twabahaye inyandiko yacu ikubiyemo ibyo twifuza, kandi ibyo twifuza nta bindi ni ugusaba Leta ya Amerika. Kubera ko Leta y'u Burundi yanze kuduha buriya butabera, tumaze guheba, tumaze kunanirwa, turarambiwe imyaka 10, twaje gusaba Leta ya Amerika, kandi ibyo dushaka twabikuye muri iriya nyandiko, tubabwira ngo twakomeza gukora imirimo ibiri itatu dukoresha ukuboko kumwe, ukundi agatorwa sera guciye ngo niturangize imisoro ivuyemo igende guze gufasha amatora na agatorwa sana warimo. Ibyo turabyanze, turasaba ko Leta ya Amerika yakotsa Leta y'u Burundi igitutu, bagafata agatorwa sa bakamushyikiriza inkiko. Ibyo bibaye bitabaye Leta y'u Burundi yanze kubikora. Icyo gihe Leta ya Amerika, iyo mubyeyi wacu ngo turi n'abanyamerika ubu nyine, turayisaba rwose kuko iyo nkunga baha Leta y'u Burundi bayihagarika. Ikindi kibazo cy'amatsiko, dore ko mubasize ababo hariya mu Gatumba twese turimo, ariko hariho imiryango yagisigara. Ni irihe jambo ushobora kuvuga cyangwa se kuko nabo dushaka, kuko nabo bashobora kugira amahoro, turabizi ko nta mutekano bafite, ese ni ikihe cyizere ushobora kuduha cyangwa se ni irihe jambo ushobora kutubwira itwereka kuko nabo bashobora kuza? Mu by'ukuri nk'uko mubizi, nk'uko mwabibonye igihe twari kumwe n'uriya muyobozi, ndetse anabikoraho biriya bibazo byo kugira ngo abantu baze, uriya mudamu twagize Kelly, mu by'ukuri mwumvise ko twamubwiye yuko tugufite abacu, kandi uko niko kuri, turacyafite abacu nk'umubyeyi Yabia, turacyafite nka famiye Binyonyo, turacyafite nk'umubyeyi Antoni Ndasumbwa. Abo bose ni bamwe mvuze mu bo tugifite inyuma, bagifite ibikomere bivirirana, kandi abo ngabo ntiduhema cyangwa se ntitureka kubavuganira. N'uyu munsi twabavuganiye, twasabye Departement d'Etat ko yabidufashamo. Mukanya navuganaga Kelly buriya naringiye hariya imbere nyine ya Departement d'Etat,
nari nsubiye kuvugana na Kelly kera aravuze ngo icyo agiye gukora ngo agiye kuzaduha randevu yo kuzagaruka hano muri Departement d'Etat noneho rero ngo hagategurwa umwanya wo kugira ngo tubonane n'abariya bose babishinzwe ari abashinzwe kiriya kibazo cy'ubutabera bafitemo Departement bita ngo ni Departement ya droit de l'homme hano muri Departement d'Etat bafite kandi indi Departement ishinzwe biriya bibazo by'impunzi zo kuzana impunzi iyo bita ngo ni Bureau of Population Refugee and Migration iyo Departement nayo batubwiye yuko bazashaka umwanya tukabona n'izo Departement zombi n'amadoce turayafite turateganya kongera kuyabaha kandi si ubwa mbere tuyabahaye turateganya kuyabaha gutanga icyizere ndagira ngo mbwire bagenzi bacu twabacitse ku icyumba kirere mu Gatumba yuko tutabibage turacyabazirikana turacyabatekereza kandi mu mujyi kuri twashyizeho gahunda yo kuza kubabona kandi tuzakomeza kubikurikirana kugira ngo nabo bazazanwe no abataravugwa babashe kuvuga noneho ikindi kibazo giteye amatsiko ese ko basigaye hariya kandi bakaba barasigaye aho basize ababo aho mvuga ni mu gihugu cy'u Burundi niho twakiriye kandi niho bakiri ese ko nababishe bidegenzwa muri ico gihugu ubona bafite umutekano uhagije mu by'ukuri nta mutekano ushobora kuboneka ku mucika cy'umu wese aho yaba ari mu gihe atarabona ubutabera habe n'abacika cy'umu bari hano muri Amerika iyo ubaganirije cyangwa ubitegereje nabo nta mutekano bafite umutekano wuzuye nta na rimwe uzaboneka ubutabera butarabaho mukuri guhari bariya bari mu Burundi bafite umutekano muke turusha impamvu bafite umutekano muke turusha nuko agatorwasa ahora yigamba ndetse asa n'udukina kumubyimba yabanje kutiyemerera ko ari wabikoze na Pasteri Habimana bombe abakwemera ko ari wabikoze ariko nyuma bazaguhakana uko babyemera kandi bakongera bakabihakana niko birushaho gutezaho umutekano muke mu by'ukuri mu magambo make ari abaririya nta mutekano bafite mu gihe ubutabera butarabaho ari abarino nta mutekano bafite mu gihe ubutabera butarabaho ndetse iyo ni imwe mu mpamvu twereka Leta ya Amerika yuko mu by'ukuri igomba kugira icyo ikora kugira ngo ifashe abo bantu nabo baze hano muri Amerika kuko mu by'ukuri twumva ibo barakorewe barahemukiwe kabiri bahemukiwe ubwa mbere bicwa bakomeretswa hariya mu Gatumba mu by'ukuri ko n'uguhemukirwa twese twahemukiwe twari dusangiye nabo ariko ukundi guhemukirwa ko kabiri icyo twita injustice ya kabiri bariya abantu bo babonye nuko mu by'ukuri twe twazanywe kandi mu by'ukuri twese twari dusangiye ibibazo ndetse haranabo usanga mu basigaye bari bafite inkomere zirutabaje mu by'ukuri kuko abo barasigaye twebwe tubona ari injustice niko twabwiraga na Leta ya Amerika iyi ni injustice niko abantu baba bari muri situation imwe mukazana bamwe mugasiga abandi icya kabiri abantu baracyari umutekano muke uwabisha ashobora kubica umwanya uwo ari wo wose niyo mpamvu mu by'ukuri twongera gushyiraho imbaraga cyane kandi tuzakomeza kubikurikirana kugira ngo bariya abantu bazanwe kandi nongeye kubihanganisha igihe cy'Imana kirahari kandi iyo gihe ari Imana yagiteguye nta muntu ushobora kucitanga Imana niba yaravuze ko bazaza muri Amerika ntawe uzabyitanga bazakomeze bizere no kwihangana kandi bamenya yuko twabacika cy'umu bagenzi babo hano muri Amerika twifatanyije nabo mbere yuko turangiza hari ikibazo cy'amatsiko ushobora kubaza ni ku rubyiruko cyangwa se abasore bacu dore kuko mwebwe imyaka kiragenda ese ni irihe jambo ushobora kubwira abasore babacika cy'umu cyangwa se umusore w'umunyamurenge wese ahari kubyerekeranye no gufasha ubwoko cyangwa se ijambo ubwitange reka dukoreshe ijambo ubwitange kugira ngo rishobore kumvikana neza ni irihe jambo ushobora kutugezaho abasore b'abanyamurenge mbere yuko mbwira icyo mvuga ndagira ngo nsobanure yuko mu by'ukuri umunyamurenge wese ni umucikacu nta kuvuga ngo uyu ni umucikacu mu wishe umucikacu twese abanyamurenge turi abacikacu mpamvu mbivuga ntyo nta munyamurenge utarapfushije mu Gatumba nta munyamurenge utarapfushije n'ahandi hirya no hino twese turi abacikacu kandi mu by'ukuri twese tugomba gukomeza gukorera mu bumwe ibitekerezo rwose bishaka kuvuga ngo abanaba ntitugomba kubyemerera iyo niyo message ya mbere nshaka guheza abasore kugira ngo abasore bazayobora icyo kintu cyo kwanga amacakubiri hagati mu muryango wacu twese turi abacikacumu dufatane mu nda dufatane mu rutoki dushaka ubutabera ikindi kandi nshaka kongeraho ku basore abasore ubu nibo bafite ubushobozi muri kino gihugu abasore nibo bafite ubushobozi bwo kugenda hirya no hino bakoresheje indege bakoresheje amamodoka bakoresheje za GPS bakoresheje n'ubundi buhanga abasore nibo bafite ubuhanga bwo kuvuga indimi z'icyongereza abasore nibo bafite ubuhanga bwo gutegura amapresentation bakoresheje za PowerPoint abasore nibo bafite ururimi rubafasha gukora amakonekisiyo ari mu baturage b'abanyamerika ari mu matorero ari mu maorganization ashinzwe kurenganura uburenganzira bwa kirimo muntu
aho abasore nibo bafite no kubona n'abategetsi muri maison blanche basigaye baje abasore b'abanyamurenge baraza hano muri za departement bitaduhagaze bakinjira bakaba mu biganiro bagatanga ibiganiro bagafata n'umwanya bakaja no muri nations abasore bacu bari mu kujanye kagira ngo rwose abasore mbankuraje gukomeza gukora ibyo bintu bakomeze bakora ibyo bintu kandi twafashe ama email tugiye gushiraho system yo kugira ngo bibe coordonné tubikore mu buryo buri coordonné ibiganiro bitangwe hirya no hino ikindi kandi nshaka kurangirizaho ibingibi ntabwo tuzabishobora tutize neza amashuri abasore ndagira ngo mbakangurire kuja mu ishuri no kutaribamo gusagira ngo bavuge ngo aririmo ariko kuri bamo uburyo bubafasha kwiga neza bakiga neza mu byukuri bagafata neza amasomo bakabagira buriya bumenyi bukwiye kino gihugu gisaba kugira ngo umuntu aba yakora ibiganiro nk'ibyo ese abasore na abasore bangahe mukorana muri ishyirahamwe ryanyu cyangwa se muri sinzi uko ushobora kuryita ni ishyirahamwe ndavuga cyane cyane ritwerekeye ritegura ikintu cy'icunamo cyangwa se cyo kwibuka abacu na abasore bangahe mukorana cyangwa se kugira ngo noneho bishobore gufasha abandi babyifuza cyangwa se abandi kugira ngo bashobore kugira imbaraga nabo zo gufatikanya nabo uko ni ukuri murakoze kutubaza icyo kibazo abasore dufite komite y'abandi 9 ariko umuntu w'umusaza ni umwe abandi bose ni abasore dufite abakobwa 2 nabo dukorana sekreteri n'umwe mu babitsi abona abakobwa kandi bafite ibikorwa bikomeye cyane ni nabo bateguye n'uyu munsi nibo bavuganye na za kaminuza nibo bateguye ibintu bitandukanye amapankarte ku buryo mu by'ukuri nshaka kugira ngo n'abakobwa nabo ntibagire ya mitekerereze yacu ya kera yo kumva ko umukobwa ntacyo yashobora ibyagaragaye abaje muri za nations bakaza no muri maison blanche bakaza hano muri departement tutagutanga ibiganiro abenshi bafashe uwo mwanya n'abakobwa niyo mpamvu ngira ngo abakobwa bose mu by'ukuri nta kwisubiza inyuma kuko nubwo waba uri umukobwa imana ishobora kugukoresha kugira ngo ushobore kuvuganira ubwoko kandi bino bihugu nkuko mubizi zumva abakobwa cyane ndagira ngo mu by'ukuri nkangurira abakobwa kutisubiza inyuma kuko abakobwa bashobora kutuvuganira kandi ikibazo kikumvika abasore rero dukorana ni hafi ya bose muri komite hari n'abandi badufasha hirya no hino batari muri komite ariko bakavuga ati nimuntu bikorwa ariko mu by'ukuri ntituragira umubare dukeneye umubare uracyari mutoya niyo mpamvu tugisaba tugikangurira abasore gukomeza kuza kwitabira kugira ngo uyu murimo dukomeze tuwukorere hamwe Bwana Perezida turagushimiye kubw'uyu mwanya wawe watanze kugira ngo ushobore kugeza iri jambo nyamukuru cyangwa se ijambo ry'ingirakamaro ku bandi bantu batashoboye kuba kuri kino cunamo ariko kandi tukaba tugushimira kubwitange n'imirimo yawe ukora myiza kandi no kutubera umubyeyi mwiza dore kuko ndibaza kuko imbaraga zawe cyangwa se umwete wawe ufite ari wo ushobora kandi unatera n'abandi basore cyangwa se abandi bantu bose kwitabira by'ukuri tukaba tugushimira mu rwego rw'imurenge.com ubwitange bwawe ndetse n'imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe haba mu mutungo wakoresha kugira ngo ushobore kutuyobora kandi utubere umubyeyi mwiza by'ukuri tukaba tugushimira murakoze namwe murakoze kandi ndagira ngo nongereho yuko mu by'ukuri twebwe igihe cyacu cyo kuyobora kiri hafi kurangira abasore bose mu by'ukuri turashobora ngo batwegere bamenye bino bintu kugira ngo tuzabibasigire nabo babikomeze kuko ubuyobozi bwiza ni ubusimburwa neza bugakomeza igikorwa turabashimiye murakoze